uyu mugore rero umuzunguzayi nge nta bintu bya danje navuganaga nawe kareka rero umunsi umwe aze mu rugo icyo gihe ahundi twebwe tugira dushe yo hanze nari ndimo koga ariko mu koga hari uburyo kinyine hari ujya muri dushe ukaba wagira n'amasuku wikorera nyine haba ku myanya ndangagitsina ibyo murabize byose ubwo rero ngiye nangize gute nari ndimo kwiyogoshera hehe hari hasi ku myanya ndangagitsina umugore atumbuka hanze ku irembo yihute yirukanka abaraje ashaka kugira gute ashaka kunyara mu kubuza araza yibeshya ku muryango afungura umuryango wa dushe nari ndimo cyane yuko amazi atararimo kuvuga agira ngo ni tuwarete arabyitiranye ubwo yaje uredi yagize gute yamanuye yanasutamye mu kubibona ndavuga ati amaye hari ukuntu ubona ibintu ugira ukikanga mu kwikanga nonge nawe nambaye n'ubusa n'ikindi kwiyogoshera nyine hari hasi umugore nawe arikanga aravuga ati yewe mbabara ndavuga ati abona njye nta narikanze nyine ariko leta nigira gute itambamo seriye nyine nk'umuntu utari mu ikosa ribansanze muri dushe erwana ariko uredi we inkari yari amaze kugira gute kuzirekura nazo ngaturuke nyara n'ubundi wanyara nyine tu ubwo uko nyara niko arimo kundeba nyine njye nakomeje nikora ibyo nandi gukora neza cyane nta n'umutima mubi nta n'ikintu cy'icyoba umugore yamaze kunyara yambara ibyo yambara arahaguruka aragenda urw'igikundiro ndiyogera amaze koga umuhungu amaze koga ndasohoka naranasohotse nsanga banza icyo gihe umukecuru nta kintu yaguze nsanga yagiye ibyo ntibyancira ishati bana rero azagaruke ku undi munsi ukurikiyeho asange mukade ntawuhari asanze mukade ntawuhari ndamubwira ati ariko hano njye mfite ibiceri kandi ndabona muri frize muri firigo nta kintu kikirimo wazana nkareba tu wazana nkareba ndamubwira turetse ko ntazi no gucagura bino biboro by'imboga uraza kumfasha nyine turebe ukuntu tugira gute tubicagure umpereze byiza kugira ngo abigende neza arambwira ati ibyo ntaribi kabisa ampereza imifungo itanu umwe yagurishaga 200 ndagenda ngira gute nshyira muri firigo mehereza 1000 agiye kugenda aho ngaho ariko uretse gatoya ngo nakubwira aho ngaho ati wowe ubwo duherukana warandungurutse arambwira ati nawe warandungurutse ariko aho ngaho ati ubusa ari njye nari ndarungurutse ndi ninde waje asangwa ndi ninde waje hegera ese byarakubabaje bose yambwira ati ntabwo byambabaje ariko nyine ndasemba ugiye tutaganiriye nyine tutaganiriye ubundi ndamubwira ngo ubundi iyo ugenda ukabona umuntu w'umugabo yambaye ubusa kuriya wiyumva gute nyine ubwo narenzanye ikiganiro nyine tu ariko nkumva ko nta byadande n'ubu nacaga kwiganira nyine biraho cyane yuko nari ndi mu rugo ngiye nyine ahangaha ati se shaka umwana w'umuhungu we imyaka mfite ni kubugana gutya niwe mugabo mbonye niwe mugabo wenyine nari mbonye ubugabo bwiwe ati ntabwo ndamubwira ati simbizi ati rero tukumbona gutya mfite abana babiri yo kubabyara nababyaye mbonye n'iki n'abagabo sinumva mfite umugabo ati rero buri munsi ndamubona ati wowe rero nta bintu byadanze turetse ko wenda wowe ko nakubonye uri bose ati kandi uri wenda uri na mutoya utangana n'umugabo wanjye kuko umugabo wanjye yaranduta ati ntabwo nari mperuka kubona imboro z'abana batoya kabisa ati cyakora ati nabonye nikoreta ati arambwira ati kubera abarambajije atari ku bundi wari urimo kwiyogosha cyangwa ahubwo wari urimo kwikinisha ndamubwira ati reka ntayo wacu wapfuye yikinisha twebwe reka reka arambwira ati nimba imboro yawe ari kuringana ungana gutya utari urimo kwikinisha aturikoreye kabisa ati ntazifuza guhura n'umuntu ufite ikintu kingana nk'icyawe ntabwira ati usubira ujya guhura nawe se mpari ati reee ati umwana wa bose ati bose reka ntabwira ati bose bose ni ibiki nta bya bose bana tube n'uyu munsi uzumva uri tayari kabisa uzanyihereho mwereka ngira ituro ngukorera uyumve kabisa aravuga ati ntabwo ku mana ati ntabwo narinze kuvuga amagambo ameze gutya ngira no gutinya kujya nkuvugisha nzi ko utajya uganira ntege ndavuga tuya ndaganira kabisa haraje hamwe ati aha tereka ntigende ati ntawavamo mu byaha hari aho bose tereka ndavuga ati ariko uzabitekereza umunsi umwe tu ati umunsi umwe uzaza ugasanga kabisa umukecuru adahabwa mbona akavuga uzambwira nkwereke ewana arangije
yikorera agataro ke agira gute arigendera yohana nsigaje ku gataro ko nibiti mvuze ariko kumidi n'ubundi mu buzima bwanje hagiraga ibintu by'isoni numva nta bintu byatanze arigendera ntagiye agenda akajya agaruka n'ubundi akazana imboga cyangwa se akazana ibindi santema akantanga cyangwa n'ahansange akahasanga nyine mukecuru kera kabaye rero yongera kugira umwaka asanga mukecuru ntakwari ahagera n'ubundi njye nari nifitiye ikibazo cy'iki cy'umushyukwe afite ikibazo cy'umushyukwe ari byo umuntu abyuka ari muri mu nzu yo gushyukwa avuga ati ndarongora uyu munsi njye nari murabizi akiza kimubona naravuze ati noneho uyu munsi ngomba gupanga nkareba uburyo ki nareba uburyo nza gukubita nza gukubita nza kurongora hari ukuntu uba uri kwiyumvira umuntu agikomanga ukabona umukozi aramufungurira hariya ugatangira gutekereza uburyo kiza kugira ute uza gukubita mani ntakindi nakoze rero umukozi akimara kumufungura nahise mpamagara mbwira ati bro simbuka kuko dufite umukozi w'umuhungu simbuka ugende hari umujama wanjye wari utuye hirya gakeya yari amfitiye hard disk nawe ngo atagenda umubwire ayiguhereze maze kumuvugisha mbwira ko agiye kugera mu rugo nko mu minota 30 genda umurindire ahagere ayiguhereza uyu nzana ariko ubwo ni uburyo bwo kumutuma kure kugira ngo ngire ibyo nikorera upeti aranyaruka arambwira ati ariko nansizeho umuceri tuguraza kundebera utaza gushyira ndabwira ati ntari ibi wagenda wa mugore akinjira ihwana ndabwira ati bitesa arambwira ati nisaba ati uyu munsi ntabwo umugore ndabwira ati shaka uyu munsi nta biceri turiho nyine tunamukecuru ntawe uhari terekane igenda ndabwira ati ariko se buretse ndabwira ati wowe wapfa nkubwira ikintu kimwe ndagira ikiganiro ubushize wagiye tutarangiza tugisubuku arangije avuga ati ariko se uri seriye ndabwira ati ndi seriye mwana seriye ati kandi noneho reka nkubwire ukuntu bimeze ati uyu munsi ndumva nshaka igitsina ku buryo bukomeye kandi utu twana iyo umuntu atugiyemo bisaba kuba afite ibiceri ngira nta biceri mfite wamureye feva ukanyiheraho rimwe barambwira ati ariko ni ukuvuga uri seriye ati ngira ngo mama w'abana babiri ndabwira ati ibyo by'abana babiri si abana babiri kuba warababyaye baragitwaye ntugifite kandi abizi nawe wagiriye irari kabisa arangije yimwenyuza aravuga ati shaka byo nanakwishimirwa no kurongorwa n'iriya mpuza yawe nabonye ikinameze fureshe inasiramuye neza atari kote nta makosa uwo mwana ndavuga ati ibyo umwana ni ibiki ndavuga ati wowe binyemerere nkwereke avuga ati oke wemereye se nta muntu uzabibwira ndavuga ati rero usura abona ndikigoriye cyo kujya kuvuga yuko nakurongoye mwana toya ati sura mukozi wawe cya mukecuru yinji avuga ati umukozi ndamutumye kure araseka ati kumbi naje wampangiye uyu ndavuga ati sinanze ko uraza aha ngaha toya ahubwo ni uko nyine mutumye ibyo nkeneye nyine tuno ati mukecuru aje se mukecuru saraza ajya gukumanga hariya tutamumishe cyangwa ikintu kimwe wowe isiga imboga agataro hano ze nkwereke ewa umugore urabona ntashaka kubyumva neza uko yari ari gukomeza kuvuga niko natangiye kugira gute gusa nk'umuhobera kumuhobera ahita akanda iki amabuno ntacyo turi kureka wa mwana ndabwira ati ariko ufite igihe kibazo wowe numa yiye sitagani wewe humura hano nta kamera zihari sinjye uzajya kwitamaza cyangwa ngo ufite amazi wowe wowe ahubwo tugire bataragira ewa yasa ko dufite agakingirizo ndabwira ati ibyo ni ibintu duhorana kabisa ewa nahise nikoze mu byumba kuko numvaga ko najya kumurira mu cyumba cyane reka icyo nahise nkora nahise ewa inyuma kuri salo hari jaride ndabona tugenda ari mu kajaride ewa mu kajaride akihagera mani bano bagure b'abazunguzayi bazi gutanga ikintu bita igitsina bro ewa nahise ambwira ati oke kuva tutagiye mu buriri reka nkwereke yaragiye afata akaguru kamwe aravuga ati nta mpamvu yo muri jaride akazamura aha boro hameze nk'aka esikariye akimara kukazamura arunama gakeya cyane ukuntu nta bintu byo gukarisa nta bintu by'ikire kareka ewana ni buhene budobye kabisa arunama gakeya amaboko ayashyira hariya imbere ewana arunama ku buryo cyose cyita kiza inyuma cyose yaya nabonye umwenge ndavuga ati rwese abaza twataranye umwenge ndinjiramo gute ariko kuko nari nkeneye kwikubitira nahise nyivanamo twapuritanse nshyiramo twa ndakubita umugore ndura y'umunwa ndavuga ati zeyi wavuze gake uragira turaburiza aravuga ati iyo nageze kuri ibi byishimo n'iwanjye barabizi ntukubita wowe kandi ngereze kabisa iwana naramushimangiye ndakubita umuzunguzayi nduyayo umunwa
kunywa ndakurita ndakurita sukunyara wa borikizi bakiraza ndavuga ati ewan mu minota mijyago turuka mbere kare karangiye ahita yambara vuba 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 avuga ati wa mwana ibintu dukoze rekare kare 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 arangije abagize gute avuga ati sha ntabwo nzongera kugaruka hano kabisa ntabwo nzongera kugaruka ahangaha ugira ubona yuko akize nk'ikimwaro ariko umutima ndavuga ati ntacyo akandagakubise njyewe nigabanyirije ibibazo uyu munsi mbashije kugira gute mbashije kuwurenga muzamuzayi afata agataro aragenda iwana mu kugenda rero ndavuga tuka atazagaruka ahubwo ngubwo ntakunda kuko yarajya amara n'iminsi ataragaruka iwana nyuma yaje kugaruka noneho akora geste agarukana na mugenzi we wari ufite iki imbuto kuko mani homo yakuraga ibiceri tu yakuraga ibiceri niyo mpamvu ugomba bakiriya nkatwe banza atarabyiyumvishaga nyuma rero yaragarutse agarukana mugenzi we nano nagira umwaku asanga afite n'ubundi ntawari ndamubwira ati kera akimbona ntamaze ati umukecuru arahari ndamubwira ati ntawari ati se nta kintu umugore ati ndamubwira ati hoya ariko ubu ngubu ufite imbuto kuko yari afite ibinyomoro we ati ndabona imbuto zashize muri firigo twagura aratura amaze gutura wa mukozi we yari urundi umukozi sinzi ahantu yari yagiye kuko bashakirikanye ahanyari yagiye ku isoko ntabwo ni njye wari uri mu rugo ngenyine n'ubundi tu araza umuntu w'imbuto azikuramo aranyereka amaze kunyereka wa wundi rero kuko yari amenyereye mu rugo arazifata azitwara hehe muri firigo mugenzi we nawe ngiye kuzana amafaranga gisohoka mu cyumba ndi mvuye kuzana amafaranga ahita nkubitana nawe avuye agiye kuzishyira muri firigo nyine muri ku isi naho twazibikaga ewana nimubona ndamubwira ati ariko se kuko wa munsi ko wanshimishije wanyohereje kubera iki wagiye ntugaruke aravuga ati se uratekereza kubera iki nyine nagiye se ngaruke ndamubwira nyine kubera iki ati se kubera iki ngarutse ubu ngubu aravuga ati ndabona witwaje bodyguard da witwaje bodyguard ngo hae meze bite tuhuye ntabwo ariyo mpamvu tu ariko nanjye tuwaranshimishije uriya munsi kabisa wari umeze ntabwo nari mperuka byibura kurongorwa kanyara sinari mperuka kurongorwa ngo numve nishimye ntabwo ati isoko nyine wumvishe ari byiza ukagenda ntugaruke meze bite ntabwo ati pasi pasi nyongera kabisa ntabwo ati ariko warasaze rimwe byibura uriya mugenzi wawe ntaramenya ngo binagenze bite iwana arangije ubwo aravuga ati arambwira toke tugende hahandi ariko kwaje iwana nayo se niburungushura urumva ndagenda amafaranga ndabanza nyahereza wa wundi wa mugenzi we arakataca ku irembo aramubwira ngo araje ngiye ndagenda mfungura muri saro ihita nsohoka n'utupuridanse tubiri iwana vuba vuba mani uwo mugore yari kurajeri ntiyatindaga mu makoni ngo ibintu ngo byo kubanza ngo gukarisa ni ikibanza umushyuko we yaraguhanaga kwa kundi kwa je abarunami tukatuka buhinde vuba vuba buhinde anyara rero iriya makosa nyine yo kuvuza induru yo kugira ngo uburyo we yakirekura akanyara mu gihe ari kunyara akaba arasakuje wa mugenzi we aba arabyumvise araza gake aba atugezeho atugeraho tutahana arahageze ndakomeza ndakubita umugore nawe aramwihorera kuko bose ni abantu bakuru ubundi nawe rero imishyuko yiwe abagore sinzi ukuntu bameze nyine tu ntagaheze yahise avuga ati nanjye gahunda ndavuga ati ampaye nka rero gaturuka mbere ubwo ntarangije yahise avuga ati nanjye ntabwo naba nahagaze hano aherekane mbumva numva induru y'ubukaritasi ati rero gahunda ihari nanjye mugomba kunshunishaho aka kabiri ninjye ugakubita nawe ndamubwira toke najya ngo nawe narangize kabisa gukosora pidanse ebyiri ewana wa wundi we kuko twari tumaze kurangizanya akaka ndamukubitiraga rimwe aka kabiri ngo ngiye kuri wa mugenzi we vutu aba bagore b'abazunguzayi mwabajyanwe mu gihe witonde umukobwa nta n'ubwo bwakurikira batanga inkuma yawe neza bakayiguhereza ukavuga ati mbeya njyaho ndavuza ndakubita ngeze aho ndavuga ati akiyamungu uwo nguwo we yari anagoye cyane udusisiteme twinshi ntabwo yari atuze ariko nawe ikintu bahuriye cyose baravubura uwo munsi rero mbakubitiye noneho abazunguzayi babiri bose basohoka bavuga bati kwerekwere mani nyuma nyine ibiti yagaruka wa mugore ariko akagaruka ari wenyine mukecuru ahari n'iki byose sinongera kugira amahirwe yo kugira gute kumuswera ariko sha
amasanano ubu nta mwana umukobwa ndahukoga ko mu gipango cyangwa kibongera guhura nawe ngo abikore nk'uko abazunguzayi babikoze kubera yuko nageze nibonera akazi nigira mushuguriza akazi mu rugo sinyaba ariko icyo gihe abazunguzayi nageze gute narabemeje abazunguzayi batange kuma neza kurusha utwana muzabirereze umuntu warongoye umuzunguzayi azaze hano muri komenti ambwire.